Baby, narakubabaje. I'm sorry. Baby, naragutengushye. I'm sorry. Ijoro ryose. Umva iki nacyo noneho, ijoro ryose. Zikaririmba wa mwana we. Ijoro ryose. Aririmba ijoro ryose. Ijoro Rero ryose. nabikurikiranye neza, ndabyumva kariya gaciro nakumvise, ni nako natinze ukuntu avuga ngo ijoro ryose. Abakiga, ijoro ryose. Ijoro ryose ni karirimba, ariko Yawe. ndetse ya ndirimbo ntabwo nayumvise neza, wagira ngo ujye kuzana radiyo mbikumvishe. Wanayizana, ariko ijoro Aririmba ryose. ijoro ryose, ahubwo Reka turirimbe. tuyisubiremo, Turirimbe neza. tuyisubiremo. Turirimbe ijoro ryose. Yes. Ikaririmba. Twagiye, twagiye. Baby, narakubabaje. I'm sorry. Baby, naragutengushye. I'm sorry. Ijoro ryose ndategereza. Urumva. Hamwe twaho ni ukuri kw'Imana, njye nzaba umuhanzi, njye nzaba buriya nabonye kuko umuhanzi ntabwo ari ukuvuga ngo buriya na Chriss Eazy ushobora gusanga impano ye rwose. Ntabwo murangiza Yego, gusandara se ngo umuhanzi we, mumbwire? Eh? Ntabwo murangiza gusandara ngo muhe umwanya nanjye mvuge? Ngaho vuga. Ubundi mumariye iki? Hurutura, hurutura nyamuneka. Kumara iki? Ubundi kugira abavandimwe nkamwe mubona bimaze iki iyo nisigiye ibiryo hariya? Upfuye se si twaguheka? Kumeka se nicyo cy'ingenzi, ko ibiryo byanyu muba mwabiriye? Iyo nisigiye ibiryo byanjye hariya None mukabirya. se njye ndibaza, uba wabisigiye nde biriya biryo? Ese mwabiriye ari Iyo ngibibahaye? wifashe Ese bakaduha harimo ibiryo, uruhinja? Bakaduha ibiryo, wowe ugafata ibyo ukabisiga hariya, uba ukeka, ariko nawe rero Okay, nta kibazo. uba ugira ngo uze Reka ibiryo kuturatira. tubireke. Rero uze kuturatira. Amapfa yaraduhitanye. Rero twabiriye. Habuze gake. Hanyuma umusore wanjye wo wagiye hehe? None wawumaze. Imiriniga none umusururu. Yanywera. Ibyo kurya bigendana Yanyweye. n'ibyo kunywa, si ibintu byumvikana se? Ese byari ibyawe? Ubu ikintu Amapfa cyose nzajya nsiga Oya, hano navuge, byari nzajya ibyawe, Ariko nyigura. nawe namushomejeho. Arakubeshya. Nawe yanyweye. Mwafatanye. Byari ibyawe, wowe vuga. Ariko Navuga byari ariko reka mbabwire. Uyu nawe yari afite amapfa, nawe ndi kwinywa, mbona ikintu nacyo cyanawunyambuye noneho kugira ngo Noneho ni nacyo cyanyweye. We noneho yanyweye aturutse hano, urumva araza ageze aha. Yaratanagejeje aha. Arangije amako kwiranguza. None se Yampaye ibivuzo, yampaye ibivuzo. Cyari kimpitanye kibonye ndi kukanywa. Igihe Cyahise kikanyambura. Ako mujye mumbabarira, igihe nareye mbabwira. Gusa ubundi Mbabwira. uwo musururu wabaye ishyano, uretse wapfa. Asonda ibyo biryo bya bundi, ibyo biryo byahise byari birimo zahabu, ibyo biryo bya bundi twabiriye noneho twabiriye. Reka mbabwize ukuri. Kandi ntabwo uzadukubita turi babiri. Umunsi nagize icyo nsandaza ntibazakimbaza. Azadusandaza. Kandi Azadusana, azadu Ndetse namuhorana ahantu hose. Ibiryo ahubwo gira vuba amasahani ujye ugenda uyikora. Ubwo se ahantu tuba tutari kumwe ni hehe? Ahantu tuba tutari kumwe mbwire, ni Ntabwo hehe? uhite mbibwire papa. Papa wawe, nta papa wawe, nanjye ni papa, ariko kandi papa ntabwo azashyigikira ko muzajya Uzajya mufata ibyanyu ibiryo mwarangiza mugafata wabyanitse. n'ibyanyu. Mwabicuze. Inzara ariko Ahubwo- kubona iri zuba. Reka dukomeze twiririmbire, man. Twiririmbire. Baby, narakubabaje. I'm sorry. Ahangaha murakaririmbe izabahetse, nta soni? Ngenda ndababwira mwarangiza mukanesha agaciro bigezaho. Kandi turabibwira papa, ukomeza udukubite. Umva, dore inzira ni umuhanda. Ahubwo reka mbabwire. Papa ari we baratwishe. Ngaho mba ihangane, reka mbahe igitekerezo, reka tugire gomani. Ngomani. Bagira se nkazaguha nyoko. Nanjye twayigira, ariko nkazakuvuna. Ah, mwakire. Nta Dupinze. kibazo, gomani. Gomani. Wowe nzakuvuna, ukunda Dupinze. kwibagira. Mureba. Nakubita umutwe Dupinze, ariko buretse ntabwo Ufite dupinze. ubwonko nk'ubw'ifi, uretse Oya, nzakubwira. oya, ducire wowe. Amacandwe. Dore iki gicucu ndagaswe. Mbese gucira kwa kundi bagira gutya ntabyo uzi? Gucira. Tandukanye. Ibiki? Zitandukanye intoki zacu. Maze gutya. Oya, ubwo wowe twapinze. Twapinze. Wapinze n'uyu. Hari igihe- Nawe naducire noneho. Njye niba nkubita rwose. Dore ngo kiranshyiraho amacandwe ntayagutamika hanyuma. Yawe, ikiri kubitera ni uwo musururu rega. Igihe nareye mbabwira, umusuru mwawnyweye. Ajya we, gomani bazikina gute? Ibiryo mwabiriye, umusuru mwawnyweye. Uzicara bayisaha. Uri kumva? Itonde nkubwire. Ni ukwicara se? Ni ukwicara ukavuga ngo iki? Ubwo dupinze. Nushaka azaba ari hakurya, uzahita Reba umuhamagara hano ngo mbabwire, gomani. mwabicucumye. Yego, Ubwo dupinze, ibi byose muzabyishyura, nzabakubita. Ubwo ni amaboko twe tugira. Nzabishyuriramo. Ni amaboko twe tugira se? Rekana nigendere. Ihute. Igende. Rwose uzo Hari umuntu utazi uko Vuga uvuye babikina. ahangaha musururu Uzongera ubisige sha. Uriya muceri batetse uyu munsi wari uryoshye. Ariko Izi mpamvu uriya ko musururu dupinze wari sha. uryoshye we. Reka mbihorere. Biriya biryo rwose twabiriye. Buretse. Mateni itinze guta nyina, wongere. Uzongera ubitereke ku meza ye, wigendere. Baby, Ata ngo ubu ugiye mu narakubabaje, I'm sorry. Kwa cyana wafashwe n'iki? Uri muzima? Ufashwe n'ibiki se byiki? Ubundi se Ese wari ibyo ni ibiki uri guterura? Ntabwo uri kubireba se? Ndi gukora siporo. N'ako kaboko se? Aka kaboko nyine, nese barabo bangana kuriya barabivukanye. Muzajya muhora muca abantu intege. Oya, baba babanje bakarya indyo yuzuye, mwana. None se wowe Ese rero, njyewe uzi ibyo nari ibyo ari byo? Ese ubundi uri guterura ngo uzabe iki? Uri gushaka iki buni make? Ariko rero nuko mujya muca abantu intege. Ushaka umubiri ntabwo ari ukwitunganiza nka kuriya, mwana. Reka tubaze, reka Ibintu twicare. biraharanirwa. Nyine warumbajije ngo impamvu ngo ndi muri siporo. Buriya muri ibintu mba nayipanze njye, ibyo mba ndi gukora njye mba mbizi. None se wapanze ibiki? Nyine urareba bari abavandimwe banjye, kiriya cya kanyoni na cya kindi gikuru kindi. Rwa rundi rukunda kwambara ikote rya se. Biriya byana rero birambangamira ku buryo bushoboka. Nk'ubu ngubu nk'iyo nagiye mu kazi, urabizi ko mba nifitiye akazi kenshi, byo biba biri aho, nta kintu byakora ngo byiteze imbere. Kandi ari wowe mukuru wabo. Nyine ni njye mukuru. Wajya ubikubita inkonje se? Nyine baracu, iyo nagiye mu kazi wenda bakarya muhira, bakansigira nk'ibiryo byanjye, nsanga byose babiriye, nta n'akantu na kamwe basize, nta n'isi igihe utuzi bagaheregeta, yaba ari ibiki bakagugura. Nk'ubwo kiri umuntu cyanjye kikaba gutyo, nahita nyikubita inkonje y'umutwe, nkahita nyimanyura. Nyine itonde, nari ndi kukubwira. Ese nari nakubwira impamvu nari ndi muri siporo? Komeza nani. Naza ngasanga ibintu byose bahagugunnye, bikantera agahinda rero. Kandi wababwira ntibumve, bakavuga ngo bazankubita, ngo sinzabashobora ndi umwe. Ubu rero niyo mpamvu nari ndi muri siporo. Nongeye uyu muryango nawo rero sinzi ibiryabo. None se wajya ubakubita inkonje? Witonde nkubwire, niyo mpamvu rero usanze ndi muri siporo. Nyine nari nkubwiye ko twagiriye gomani. Ubu rero Gomani. Naraboheje tugira Cyangwa se gomani. bazanakwica. Aya ntabwo bazanyica, njye mba mbyibuka. Bararega ubwonko bwabo bumeze nk'ubw'amafi. Ubu rero nari ndi muri siporo ngo nzane Kibanza icyo akaboko gafite Uzi ko imbaraga, bashobora no kugukubitira mu cyumba cyawe, mwana, ku buryo uryamye? uwo nzakubita azahita yipfira, batiriwe bavuga ngo barajyana no mu bitaro n'ibiki byose. Sha, ndabona rero uzajya ashira. Njye ntaho nzajya, ndabizi neza, njyewe bankubita. Sha, reka nkubwire, mu minsi mike ahubwo ndabona intebe yawe uzayimurira farisari. Njye nibankubita mama bure nyoko. Ako we. Bano bana nduta imyaka ingana gutya. Umva. Umva se mane, gupingura birasaba angahe? Uwo.